aba abagira inama mugira inama ino dog cyangwa si ino manga muyigira inama iceceke ifunga umunwa bushari chéri bushari chéri mwa agongera nshobora kuryamana n'umuntu duje bitsina kuko nago niko navutse umunsi ntago turi gukorana ariko gukorana na Bush tutari gukorana yashatse gukorana na Ish wapi ari umunsi ari gukorana na Bush yego I know the truth mbaye onzu kuri you know what I mean sans unani we izina riryo ryashutse umusani wagutse sebo mbanda PVA ngira ngo shyigikire umuteka mutwe ntamenye cyo nabikoreye ni nacyo mbyirukaniye business ntazo mu mutwe ntaho kandi ubwo bubuzi ko umaze kubigeraho ababikugejejeho nabo ntabo ngaho genda fuck off Moses yarakaye yagize ati abagira inama mugira inama ino dog cyangwa si ino manga muyigira inama iceceke ifunga umunwa nikomeze kumvuga cyangwa mwamu mu mugira inama yo kuza gahura nanje kuri motion akahansanga ubundi nkamukura amenyo umuswera ngo sinja iwanyu peti kwijana ni video aryamanye numwe mu bantu bazwi muri industry ishobora kujya hanze sanisa izina rya motion ryamaze kwakirwa yuko ari umutinganyi bro ryamaze kwakirwa muri imihanda kuko yageze arabyemera aravuga ngo umuzungu yamfashe ku ngufu filime ngari filime ngo ndi gukina yabatinganyi sibyo izina rye ryamaze kwemerwa ryamaze kuba igisebo ariko tekereza ubonye ish Kevin baryamanye ndi kuvuga abantu nyine bagiye bagaruka muri kese tekereza ubonye aryamanye nande na DJ Marun tekereza kubona aryamanye na Bitray nyirubwite turi kuvuga abantu bajya bagendana bitewe we ntawe uri reka tuvuge abantu bajya aha tekereza kubona twese tukabona uwitwa motion aryamanye na mistake yaba ari noneho umva nahita nemera yuko byarangiye ya ni ukuvuga ngo rero iki kibazo cya Bitray ndetse na Moses ubungubu kifashe indi ntera bigaragara yuko Moses yanahiye ubwoba akaba yafashe indege akerekeza mu Butaliyani kugira ngo abahunze iki ngiki ni ikintu gikomeye cyane kuko baramwatatse ish Kevin na Bitray baramwatatse baravuze ngo uretse gato mu minsi tuzabishyira hanze Moses rero mu kubimenya yahise ahunga agenda ajya mu Butaliyani aya magambo niho yayandikiye rero bigaragara yuko iki kintu kirakomeye reka nsubire inyuma wibuka ko bamubwiye ngo isaha n'isaha ibyawe byose tuzabita hanze niba yaryamuriye mu gutwi rero yuko bagiye kumuta hanze ahita avuga ati nyamara nanjye ibi bintu wabivamo nkaba nigendeye kuko bavuze ati wowe turaguta hanze we n'amafaranga agashurwa n'ubukene kubera ko ibintu by'ubutinganyi bigira amafaranga menshi cyane pe anatekereza ateye ubwoba so ni ukuvuga ngo Bitray nimba yarashutswe n'amafaranga kubera ko ahangaha wabona ko yashyizeho akantu ngo umurengwe ngo wicwa umurengwe usiga inzara uyu mugani bigaragara yuko Bitray yari amaze gukuramo amafaranga ye urakoze uyu mugani ucira umuntu wari utunze umuntu wari umaze iminsi umuha ikintu abona ibiryo yamara kurya agahaga akibagirwa ko inzara ibaho uhita umubwira ati genda ariko umurengwe wica nk'inzara nimba Bitray yamaze gukuramo amafaranga yavuga ati ibi bintu simbijyamo sibyo yego ni ukuvuga ngo ahangaha noneho baraza kwicana uko mubibona rero nkuko mubyumva uwo bita Bitray ubwe yiyemeraga yuko yamaze kwiyunga ideology cyangwa se yamaze kwisunga kuri gahunda iyo bita Moses yitaga kwanda season cyangwa se ibyo bita kwanda nako yari yarashyize mu kintu yari yese ngo kwanda season 1 niyo munsi akiyitirira so none se
ko tubizi ko none byakurikiye twaje tubona mu wo bita Bitray yambaye amajipo arimo yambaye imyenda ya ya motions barimo gukoranira mikoranire ya hafi n'uki byose ikibazo cyaje kuvuka gute byagenze bite bapfuye iki kuko indibri post yashyizeho noneho uwo bita Moses yeruye atuko bita Bitray pe aramwandagaza guys mwisomera no magambo mwiyumvire Moses yagize ati abagira inama mugira inama ino dog cyangwa si ino manga muyigira inama iceceke ifunga umunwa nikomeze kumvuga cyangwa mwamu mu mugira inama yo kuza gahura nanje kuri motion akahansanga ubundi nkamukura amenyo umusquare ngo sinja iwanyu peti Moses yarakaye ni igihe kintu tutaramenya aba bagabo barimo gupfa dusha kujya ngo ibintu byoroshye ariko nkuko mubyumva no magambo arimo umujinya mwinshi hari bamwe bashaka kwibaza bakaba ati mwoka byaramwe ibi bintu byatangiye bitubundi ni gute twisanza nkuko mubizi byatangiye ibyumweru bice bishize ubwo ubita Ish Kevin yasubizaga umwana w'umukobwa wari wanditse yabajije abantu kuri Twitter ati se ni nde muntu muri no si wakwifuza kubana nawe ubuziraherezo ubita Moses ahita tagginga cyangwa se ari tweetinga avuga yuko ashaka kubana na Ish Kevin ahita garuka arimo anera Moses avuga ati ngiye kubikubwira byose aravuga ati ngiye wa mugingo yamubwiye ibintu byinshi cyane yo twavuze ubushize avuga yuko ntari inshuti yawe ahubwo icyo nzi cyo ngura umufana ati wagerageje kuntumira mu bintu byawe by'ama brand n'ama event yawe ndabyanga kwera ko ngo wowe ntago yubaha ntabwo wubaha igihugu cyawe ngo ntuzongere kumenshoninga na rimwe mu bintu tari by'imiziki ako kanyo bita Bitray nawe ahita a reply nga kuri ya tweet ya Ish Kevin sezibera semana avuga yuko ngo yesi ngo ishi byuvuga ngo nokuri ati namundi muhanzi wese w'umunyarwanda undi muhanzi wese w'umunyarwanda ngo yumvireho ngo nguyu nguru ngashaka gukururira abahanzi nyarwanda abahanzi ndimo no gero nyarwanda nyine kugira ngo byumve ngo mucyobo wagushijemo ubabeshya am dropping ngo mu misi ngo bice ngo nzagira gute ngo nzashyira kuri hanze ese bari impamvu ubita Moses arimo kuvuga ati ngo wagicucuwe ngo wamgawe ngo mfunge ho umunwa ngo ngugira inama yuko uceceka ngo nguhaye gasopo ati mugiri inombwa ngo muyigire inama ngo mfunge ho umunwa ko Bitray avuga ngo ngazashyira kuri hanze uwo bita Kwanda season the Moses the big Moses akavuga ati ngo ugomba guceceka mu mugira inama ceceke cyangwa se nimba ashaka zansange ku biro byanjye hara kuri motion court mukura amenyo umusquare guys ni ibiki Bitray azi tutazi ni ibiki byabaye hagati ya Bitray na Moses tutazi bituma aba bagabo bakomeje gushyoshyoranya bigeza ngaha none batangiye kwitana imbaga batwitanye ibiki byose ni ibiki mwoka byarama so Bitray yaravuze ngo urimo uragerageza cyane kugira ngo uspreading cyangwa ukwirakwiza ino virus mu Rwanda iyo virus ni iyihe ni ibiki abantu baziranye tutazi what's going on umwe yavuze muri Twitter kazashinja undi azashyira kuri cause hanze kw'ibintu ashaka gushyira mu bahanzi urubyiruko rw'abahanzi ngagenda shuka no undi we yari yavuze ati njyewe sezibera yavuze ati wagerageje inshuro nyinshi kuntumira unzana mu bintu byawe by'ama brand n'ama event n'icyo byose ndabyanga kuko naje gusanga uti utuhana igihugu cyawe undi ati nturi mwiza ufite ngo ufite ishusho n'ishusho ushaka kwambika urubyiruko itari nziza ngo fake akirabona za hashtag no fake patriots ibintu nk'ibyo undi aravuga ati wamugingaye ngo ayigasopo ngo ntuzongere kumvuga ngo uri imbwa n'ibiki byose Moses yaraka yasaze urumva ukuri kurajya hanze ya reka twizere ko abantu bose badukurikiranye mumeze neza mu bice byose bya bitandukanye by'igihugu amajyepfo amajyaruguru rwose uzongera uzubonezere ko mumeze neza cyane nkuko mubizi tugenda tuganira cyane ku byubaka igihugu ku byatuma societe nyarwanda itera imbere ku byatuma ibintu bigenda neza cyane so brother amakuru yawe ameze ute amakuru yanjye ni meza cyane kabisa ndashima imana kandi nizere yuko wenda n'abagiye kudukurikira baza kugira ibihe byiza hamwe natwe kandi baza kudukurikira until the
and so abatameze neza nabo twabwira kwihangana natwe rega tuza gukora tutameze neza igihumbi kwije ari umuntu ubudukurikiye okakanya mu bitaro harudukurikiye ari mu bibazo bitandukanye byisi duhura nabyo ngira ngo mwese mwamubizi rero twakwifuriza gukomera kandi ukizera kandi ukizera Imana kuko Imana ikora byose ya kuko burya ibintu bibaho ku isi ntago wahoruseka ntago waruhururira yituma bajye batubwira ngo uhura n'umuntu avuye mu bitaro avu umugore wavuye kubyara ariko iyo ucenga rusororo niba iyo nzira icafi ya rusororo uhura n'imodoka z'abantu bari kurira bagiye gushyingura bamwe barabyara nimwe bavuga ngo bamwe bavuka abandi bapfe bamwe bararira abandi bagaseka ibibazo nyine hari igihe uba ufite n'ikibazo nanone ukumva ufite ikibazo gikuremereye mu buzima bwawe ariko hari n'abandi bafite ibindi bibazo birenze ibyawe ari nacyo gituma usanga uribuka ko bajya bavuga ngo ugende wegera abantu baba baganiriza abantu mu byo mu mutwe usanga ari nk'agakundi k'abantu nk'icumi cya cumi na batanu bicaye baba bakoze uruziga noneho urahaguruka uvuga ikibazo cyawe ugasanga uwo mwicaranye ikibazo cye gikubye icyawe inshuro igihumbi ku buryo utangira noneho kumugirira impuhwe wowe ugatangira kubatuswa njye burya nta kibazo nari mfite buriya birayo ndabikunda cyane kuko nk'ubu ngubu ushobora gusanga wenda wowe ufite hari umuntu udukurikiranye ufite ikibazo cya miliyoni afite icumi harabura eshanu kugira ngo agure imodoka none hari undi ufite ikibazo cy'igiceri cy'ijana cya magana atatu yo kugura ibindi bishyimbo yo kugura hari ibishyimbo bajya bagurisha ya miti abenshi barabizi biriya bishyimbo bijya bifasha abantu benshi yego abantu bakunda ibishyimbo uretse ko n'abantu benshi babaye muri geto barabirya pe babaye muri geto byarabafashije aho uri hose nyine nizera ko ubwo buzima nyine buba oya rega ibishyimbo rimwe mu biterwa n'icyo ufite sibyo hari igihe uvuga uti ngewe ndabona amafaranga y'ikiro cya kawunga ndetse n'ibishyimbo yenda bya magana abiri cyangwa uvuga ati nka magana arindwi araza kumfasha cya magana atandatu ya rero nibyo twaho uko umeze kose wihangane kuko burya hari itarenga kandi nta mvura idahita tuzamuke niyo mpamvu ari nanone aribwo ugera mu rugero uvuga ngo noneho nshobora kugenda nkarya inkoko ya makumyabiri cyangwa cumi n'umunani yego mva nta kibazo ufite inkoko atari n'ibiryo rega ntabwo ari n'ibiryo ndavuga nyine reyalite y'ubuzima bw'abantu nyine n'ubundi baba mu ikintu muraba yumva bashaka kwifuza kuko nk'iyo umuntu akoze umunsi mukuru ugasanga yenda nta nyama zihari baravuga ngo biriya bintu ni feke yego twigendere rero twigendere tutaba nka wa muperezida wirirwa mu biryo n'ubunkomoza mbona apositinga amafi tuzamuke uwitwa mashoni atanze itangazo ryo kwiyama ryo kwihaniza ryo kuvuga ati nukomeza iya ideoloji yawe biragukoraho witwa moshoni acishe kuri IJ yitwa ngo Rwanda sizoni yanditse itangazo ari kuburira umuntu witwa Betray ni itangazo ryanditse mu cyongereza turagenekereza tugende kuri bashyira mu kinyarwanda yanditse ngo I blocked Betray this guy keep inserting me with this homophobic stupid ideology bro nobody jokes with Rwanda season arongera avuga and you are trying so hard to spread this virus ahita ashyiraho ibendera ry'u Rwanda ashyiraho n'akabazo n'akatangaro watch me umurengwe usiga inzara yageze ubibazanira abantu mu kinyarwanda umutima ashyiraho na nuzaya n'idarapo ry'abakinga ry'abacamo mu kinyarwanda twagira ngo ibi bintu dusobanure se iri tangazo cyangwa dutange reka turisobanure reka dusobanure umuntu ushobora kuba atamenya ngo yego ati Betray yagize ngo uyu mu itangazo rya motion yagize ati Betray naramuburotse uyu muhungu ari kugerageza kunyinjirira cyane mu buryo bubi cyane nyine tu insulting hari igihe umuntu ashobora kuba gutuka kumenyera yego nyine akubwira
nyina ahora akuza n'utuntu twutugambo twinshi tutandukanye ariko tujomba nyine twatugambo nyine dusko gusesereza aha uyu umusore akomeje kugenda ansesereza yego yeah afite iyi ideoloji ingenga bitekerezo ya homophobic homophobic stupid ideology bro nobody joke with me ati na muntu ugukina na kwanda season na kwanda season so ibi bije nyuma yuko betray we na Ishkevin bamaze kuvuga ati bro uri kworeka urwanda uri gufata abaturage batuye urwanda cyane cyane urubyiruko cyari cyane abahanzi ugashaka kubashora muri byo biboro bya byo kwanda ako binababaje gese nzuryo nevuga mu kwanda bishatse kuvuga ngira ngo kwaguka ku rwanda niho byanavuye nyeka ko no rwanda rwavuye ku kwanda sibyo mana yange iki kintu cy'abatinga y'ukizenye mu kwanda koko ikigaragara cyo betray ndetse na n'uyu ngo emotion ngira ngo na abantu babaye inshuti cyane babaye inshuti birwa bagenda bambaye byabika byabipana rubyibikanze mu buryo bukomeye cyane yego rukuvuga ngo mu buryo bakoranyemo harimo ibintu bitari byiza yego byabaye hagati yabo sibyo kandi amabanga akomeye ashobora kujya hanze bigatuma motion ahura n'ikibazo kirenze ese wakwibaza ngo motion wambaye ubusa yego ukabona yuko ntacyo bimubwiye ese icyo kintu cyaba ari ikihe icyo kintu umuntu wigambye ibintu by'urumogi ukabona ko ntacyo bazabifiteho ese iryo banga bitre yaba afite ashobora gushyira hanze bigatuma Moses ahangayika kuri uru rwego byaba ari irihe ikigaragara cyo nuko buri yarega Krizo ushobora kwifotoza ya mafoto yashyize hanze ubupipi bwe bukajya hanze ariko buriya harya yashyize hanze barimo no kumurya ari gusambana sinzi hanze bari kumusambanya ariko nta kantu kare gatoya none utekereza abaye yarafashe video n'umustari wundi uzwi mu gihugu bari kuryamana kuko nta Kigali ni abahiye kuko nta kintu cyaba gihangayikishije motion yego kirenze urusebo yagize igisebo yagize kiri ku rwego ruri hejuru mwe bidasanzwe icyo uvuga nibyo motion we ubwo yagareho nta kintu akuriye kuba cyamusebye igisebo sibyo yego no ikintu ashobora gutekereza betray yashyira hanze kikaba cyamugiraho ingaruka wakwibaza icyo kintu ko kiba gishobora kuba gikomeye cyane 80% ni video aryamanye n'umwe mu bantu bazwi muri industry ishobora kujya hanze isaha n'isaha izina rya motion ryamaze kwakirwa yuko ari umutinganyi bro ryamaze kwakirwa muri imihanda kuko yageze arabyemera aravuga ngo umuzungu yamfashe ku ngufu filime ngo ndi gukina y'abatinganyi sibyo izina rye ryamaze kwemerwa ryamaze kuba igisebo ariko tekereza ubonye Ishkevin baryamanye ndi kuvuga abantu nyine bagiye bagaruka muri kese tekereza ubonye aryamanye nande na DJ Marun tekereza kubona aryamanye na betray nyirubwite turi kuvuga abantu bajya bagendana betray we ntawe urimo reka tuvuge abantu bajya aha tekereza kubona twese tukabona uwitwa motion aryamanye na mistake yabari noneho umva nahita nemera yuko byarangiye dukwiriye kubaha imana kuko nta kindi kintu afitiye ubwoba cyo gutuma asigaye ari kwandika buri kanya agatanga amatangazo akavuga ati we nta nubwo wanamenyera nta nubwo uri ku rwego rwanjye njyewe nkurenzeho nje ndi gutekereza video nta kindi uzigenge yose uburyo bimeze sibyo genge ya buryo mu Rwanda bimeze genge yabo kajya kubona mistake baba muri inyuma cyane uri inyuma kandi kindi urumva uwo muntu ashobora kuba afite famiye yego famiye iri hano mu Rwanda n'abashyirwa mu majwi tutarashaka kwirirwa tugarukaho bafite abagore bafite famiye yego uyu betray kamwigaramye
ntago bitre mu minsi ishize aribwo yibarutse aribwo afite n'umugore ubundi se bubitre nibwo wibutse yuko masho nari mubi igihe cyose mwirirwaniye ntabyoruzi barashwanye nagakiri muri genge yawe muri kwanda yayivuyemo none se ubundi bwo yibutse kare rero mu kwivamo rero ibyo bapfuye harimo nibi ngibi ashaka gushyira hanze ikibazo mfite kugeza aho motion ya titiye yahiye ubwoba agatangira gutanga amatangazo nahari hose ndabona ari muri mu Butaliyani ndakeka ari mu Butaliyani ikindi kintu buriya kibabaza Bitray Bitray nawe yenda ashobora kuba yarashutswe n'amafaranga agashurwa n'ubukene kubera ko ibintu by'ubutinganyi bigira amafaranga menshi menshi cyane pe anatekereza ateye ubwoba so nukuvuga ngo Bitray nimba yarashutswe n'amafaranga kubera ko ngo wabona ko yashyizeho akantu ngo umurengwe ngo wicwa umurengwe usiga inzara uyu mugani bigaragara yuko Bitray yaramaze gukuramo amafaranga ye urakoze uyu mugani ucira umuntu warutunze umuntu warumaze iminsi umuha ikintu abona ibiryo yamara kurya agahaga kibagirwa k'inzara ibaho uhita umubwira ati genda ariko umurengwe wica nk'inzara nimba Bitray yamaze gukuramo amafaranga ye avuga ati ibintu simbijyamo sibyo yego ni ukuvuga ngo ahangaha noneho baraza kwicana kuko ahangaha yavuze yuko ngo agomba no kumukura amenyo ntibahura ngo aramukura amenyo kabisa none biragarukira he ibi bintu ubundi jyewe yaba njye nanjye sinzi njye nasaba na leta ko yabyinjira mu nyinika bana bimaze gufata intera rega ibintu by'abatinganyi mu gihugu cy'u Rwanda bimaze gufata intera ahantu bimaze gufata indi ntera ikabyamagana cyangwa ikabishyigikira nyine bikarangira barabashyigikira kese ni ukubyamagana kuko bimaze gufata indi ntera bro uzi ko nta buraya bukiri nta buraya bukiri ahubwo abahungu n'abahungu n'abakobwa ariko se tutabeshyanye ko turi bene kanyarwanda twese turi abanyarwanda ko tuziranye ibintu by'ubutinganyi hari umuntu uvuka ari umutinganyi hano mu Rwanda Na macho yinda ni uburyo bwo gushaka amafaranga kuko kugira ngo unabyemeye ko harimo amacho yinda byo gushakisha ubuzima kugira ngo wemere ko harimo amacho yinda ubwo aramwibwire ngo nyamara umurengwe wica usiga inzara umurengwe usiga inzara bishatse kuvuga yuko ahangaha Bitray yarenzwe ngo umurengwe usiga inzara Bitray yagiye mu butinganyi abonamo amafaranga ararengwa ari kumubwira ati nyamara uraduhunze uragiye ariko umurengwe aya mafaranga nta mafaranga adashira azashira yene ukuri kw'Imana nasaba basinze ahantu twasaba nyine babyamagana Imana rega barimo kubishyushya ubu wabona umuhungu wanditse ngo umukobwa gutya ngo umuhungu n'umukobwa gutya ahubwo na video uko bazishyira hanze ukabona umwe ahiye ubwoba ariko video y'umutinganyi bayishyira hanze na story ejo bundi numvishe y'umukobwa umwe mu bakobwa bazwi waryamanaga n'umushuti we wundi mukobwa arangije akazajya mucunga ngo yamucunze agiye muri toilette gutya ngo ari koga kwa kundi umukobwa nyine yitawaza ari kugira gutya ahita afata video arangije akimwanga ahita mana bipostinga kuri ya boro batajya badownloadinga harya ni iyihe Snapchat yego mana ahita bita hanze umukobwa ahise ajya kumurega n'ubu ikirego kirahari n'uwo mukobwa uri kubyumva umenye ko twabimenye harya yitwa n'uwo mukobwa ariko reka tumwihorere ariko urumva ko bimaze kugera ahantu kure none bigeze abantu batangiye gufuhirana aranyanze niba nyanze hari video namufashe ari muri toilette yambaye ubusa reka nanjye nyifate neza yicaye reka nyifate nyite nanjye nyipostinga kobwo yahise akora iki yahise agenda itaravaho ahita atanga ikirego aravuga ngiyi imuriho amazina ye murayabona ngende kumurega yamfashe video kuko turi kumwe ariko arimo kugenda ayikoresha ari kunsi kandi ibyo bintu mwibuke yuko umuvugizi wa RIB Dr Murangira Bitieri yavuze ko ibintu byo gukangisha kohereza video z'umuntu mwagiranye ibihe byiza icyo ngicyo ari icyaha gihanwa n'amategeko y'u Rwanda muri ino minsi bisigaye byarateye byaba ex sibyo umukobwa mugakundana kubera ko ari kubona yuko umuri hejuru bijya bibaho
wagashaka uburyo bose atwara abona video ya yambaye ubusa wabo wisinziriye wiryamiye akahita kamera wa mwanga cyangwa umubwira dutandukane akahita kuvuga ariko se ubwira bizi ko mfite video yawe hari n'abahungu babikora ariko imana ihari nuko leta y'u Rwanda mu mategeko ahana hagiye imitegeko rivuga ngo Krizo nkumva ufite video yawe ukabuze ko nyifite ushatse wazukana bimbwira ati ntacyo uzayimarisha ninyi bona hanze ni tayari ni tayari bari tabakumanura ya mategeko hari n'abantu bamwe nyine sinzi hari ku bibintu by'abatenganye byo no kuri kw'Imana n'ukuri muri leta ishatse yabihagurukira mana bimaze gufata indi ntera ariko ngiye cyo nchaka bitire y'ibimutera ubwoba kuko nta no muraperi ugira ubwoba bitire namene hanze namene nimba ribanga yagwishiye sibyo mene micire hanze gusa nimba ari video yo wishyira hanze ra uzitegure inzira ziki z'amategeko uzayitumanuka uzayitumanuka ushobora kuza yenda ukabisobanura kuko nubundi abantu benshi baragukunda kandi bakwizeramo bizera kutababesha ushobora kuza ukabisobanura uko byagenze bakagutega amatwi kandi nimba ari n'inama cyangwa se nimba hari ingamba zikomeye cyangwa se icyo nakwita ibihano bikomeye bigomba gufatwa bigafatwa yego kuko waba uri umutangabuhamya cyane wabonye ya no kuvuga ngo rero iki kibazo cya Bitray ndetse na Moses ubu ngubu kifashe indi ntera bigaragara yuko Moses yanahiye ubwoba akaba yafashe indege akerekeza mu Butaliyani kugira ngo abahunze iki ngiki ni ikintu gikomeye cyane kuko baramwatatse Kevin na Bitray baramwatatse baravuze ngo baramwatatse uretse gato mu minsi tuzabishyira hanze Moses rero mu kubimenya yahise ahunga agenda ajya mu Butaliyani aya magambo niho yayandikiye rero bigaragara yuko iki kintu kirakomeye reka nsubira inyuma wibuka ko bamubwiye ngo isaha n'isaha ibyawe byose tuzabita hanze niba yaryamuriye mu gutwi rero yuko bagiye kumuta hanze ahita avuga ati nyamara nanjye ibi bintu wabivamo nkaba nigendeye kuko bavuze ati wowe turaguta hanze so ariko wamutaye hanze nge ntabwo nababara se wababara mana nge ntabwo nababara so tuzamukere n'ubwa mbere yabagiye hanze ya